ubundi se yibukubwira ngo ufuke amaso cyangwa se ngo ucishe hirya no hino kuko n'ubundi urabizi ko ngukunda cyane ntanze kwigora rero ntizereka undi muntu ari kuri gupfukamirira nshireho no kwa kabiri se ngo ugire ubyemere ko none nge ndisibiye njyewe unerera ivi amavi urukundo ngukunda rurenze no kugutera ivi rimwe ni n'amavi abiri kugira ngo ubone ko wabyibagiwe bikise kandi cyane ntabwo ndaguhereza urukundo siture cyari gutereta none uri kunerera ivi